Action. Chéri. Karame. Wankoreye ibintu byinshi byiza. Ariko hari umuntu nabonanye igitenge c'100,000. 100,000? Keneye kukingurira. Ako kantu ko gusubirisha muri kumva muri babiri. Muri babiri reka kumusubirishamo. Ndabyataye. Umwenda wambaye. Ugomba kugaragara kuganira jyewe n'umugore wawe. Action. Chéri. Mfite akabazo rero. Nta kibazo. Kandi nzi yuko unyumva. Oya ndakumva cyane. Ikimbabaje ndakikubwira ukacyumva. Cyane. Natashe ubukwe i Kigali. Mbona ibaze igura 100,000. Umubyeyi wari uyambaye yari aberewe pe. Nanjye ndashaka kuyingurira. Oya don't worry, ntugire ikibazo. Pe. Ntugire ikibazo. Yes we. Ahubwo se na wa muturanyi baramusabye ko numvaga bari gutanga ibintu bya invitation. Warahepfo. Baramusabye. Ariko ubukwe bwabo bwagenze neza. Shiri ngaho mumamagarire rero azahano mubwire. Ushaka kumuvugisha? Cyane. Reka nkakurira umukobwa wawe. Karalise. Karame mama. Ngwino uvugane na papa. Yego. Ese ubundi kangende mu nzu ntunganye utuntu. Mube muganire. Nta kibazo budutunganya ariko mu kanya nawe ndagushaka. Sawa. Nakwitabye papa. Bite Karalise? Ni byiza. Amakuru. Ni meza. Ariko se ko muri iyi minsi ndi kumva amakuru atari meza bimeze bite? None se ko ndi kukumva amakuru atari meza bimeze bite? Amakuru ameze ute papa? Ndi kukumva amakuru atari meza pe. Amakuru kari ntayo nzise. Ariko se wajya wubahana so? Arambara ingofero nawe wambara ingofero? Sorry papa, ntago nongeye kubyibuka. Mbabare kuba nari nambaye ingofero. None ko numva muri iyi minsi ngo kugendana n'udusore sore ukuntu numva wakuze? Bon. Papa, nyine nari mvuye ku ishuri. Ndi gutahana nyine n'ababuro tuvanye ku ishuri. Ababuro si byo byumbwira ababuro nyine. Nyine n'abahungu b'inshuti zacu twigana baza kutuganiriza. Ubwo burana naratashe mama abona turi kumwe ntibyamushimisha neza ariko mama yarabimbaje navuga ati ntabwo bizongera. Nawe nk'umubyeyi wanjye ngusabye imbabazi ntabwo nzongera kugendana nawe. None ibintu by'amasomo byo cyangwa nibyo bituma udakurikira? Amasomo? Amasomo biragenda neza. Uretse ko aho nasubiye inyuma nari narwaye. Nahuye n'uburwayi ndarwara. Bese bisa n'ibigenzemo gake bese ndacikwa. None ibyo mbwira urishuwa neza ntabwo uri kumbesha? Ndishuwa. Ni nzanga wambeshe rero. Kuko nje numvishiye amakuru ko ngo hari udusore ugendana natwo su. Ready? Action. Action. Baroba wanye banje murabizi ko muri abantu banje. Tangira sha nawe bokeri nawe niyo. Kuntu gahunda zifashe. Murabizi ari agakobwa nyine ka Karalise. Kakandi twakundana ngiri ku mashuri. Wa undi wo muri ca gipangu ca. Nje mugiye kumunje turanga abantu banje mwana uramunzira munzanira mwana. Nusuga. Ndagenda muzane. Nyine Karalise arangundaga turakundanaga. Karalise ndamuzana. Cye ndabagura nakantu. Cye nanje ndamuzana. Aha, mwese muri abajama henda. Henda wewe. Urandikere wanje rate. Ejo bundi watuguriye inzoga turapfa. Kugira ngo ubyemere kanze nje kumuzana. Ni muzima ni ukarisheri wanje. Shaka ko bakora ubuku. Niyo wewe genda mani. Jereka nza mukuzana si Karalise. Wabo. Umubwira kwa yamamara ariko umushaka ko nta kibazo. Karalise. Rwabo bari umutekano wuzuye. Je ndondimo. Munzanire mani. Je ndondimo. Urishuwa neza ko ibyo umbwira ari ukuri. None se kurukumbwira ngo Action. Urishuwa neza ko ibyo umbwira ari ukuri? Bosh, papa ibyo ndi kukubwira ndishuwa pe. Urabizi ndi imfura yawe ntabwo nakubeshya. Umva rero mwana wanjye mva nkubwize ukuri. Niba unabikora ujye ubirinda. Urubyiruko ruri hanze aha ngaha ntabwo rworoshye. Yego papa. Ntabwo byoroshye pe. Nubwo ujya unabigerageza ukibyirinda pe. Uwo muntu uri gukomanga se arafunguye cyangwa harafunguye? Injira harafunguye. Action. None se ubwo kweri buriya ibintu by'umbwira nibyo urahamanya nabyo? Ibyo papa ntabwo nakubeshya. Mwana wanjye rero umva nkubwize ukuri, niba unagendana na ziriya nsoresore ukaba mbese ukaba urimo gushidikanya kubimbwira neza, ujye wirinda. Karibu injira. Uwo ni ndi nuko. Ndi kubona uje hano sinzi ngaje gushaka. Umutipe. Mwiriwe. Yego. Mukomere. Komera. Komera cyane. Makuru. Meza. Kararisa baje bakundumyeho wa mugabo munini utuye hariya ufite nduza aje akundumyeho. Ndetse ukundumyeho kandi. Wa mugabo aje akundumyeho. Nta kinyabupfura ujya ugira sha. Ari kumwe na se ngo bamutumyeho cara hasi. Baje bamundumyeho afande. Ndese. Kuramo n'ubwo rwofero. Ninde wari umutumyeho? Wa mugabo witwa Yamamare cyakigabo kibyibushe kimwe kinini. Oya Yamamare uramuzi? Ndi umuntu twumva ntari kumumenya. None aje kondika ibanga. Karari ni wa wundi mu busanzwe munavugana. Ya papa ari kumbeshyira pe, oya Yamamare ntawe nzi. Uje kumbara bikira umwana? Oya oya. Vanga. Genda genda. Zirambobo nizo zinyinjira mu rugo. Papa nje ntago namuzi. Ubona ko afunguye hariya tukamuhereza karibu. Uwo Yamamare ninde? Ntago muzi. Ni ukuri kose. Ubwo nundi genda muzana pe. Je urawe uranisheri wanje nta kibazo. Je kuzagira ama miliyoni. Genda muzana ba meme. Oya je nta kibazo. Bakwica mwe. Oya. Je kuzagira ama miliyoni ndanda bagure. Hey. Batagufunga. Ubyemewe. Uzarebe kufunga. Ajya ninde? Kararisa ni sheri wanje. Bajyane sheri wanje. Kari sheri we. Oya Kararisa we ni sheri wanje mwana mbangira shushaje abitekereza neza. Je ngize ngo toje kunywa ngo yabyaye. Oya ndakunywa. Niyo. Uvuyeyo. Enda none usanze meze great. Amakuru sibigenze gute? Uvuyeyo. Ise rero buriya amakuru mashasha nzanye. Ise nawe ariyo. Ibintu byoroshe guca yabyoroganije ise yaje. Ariko ise arankunda. Kuvuga neza ku mukwe we. Aje kuvuga ati uwo mukwe ngo uwo mukwe ngo mbese ngo uwo mukwe niyaziyizira azage n'umunsi akaza. Noneho ise noneho hari ibiryo amafanta byo kunywa. Ise n'umu oya ntabwo na rimwe ubwo. Nimba ndi kumubesha natumuvenge. Ingoma ni bongere umunsi aje kwireba. Uje no kwirira mwana. Ikibwa kirabeshaga. Nutangariye ibyo ubwire. Ariyo se we ariyo. Hana ubundi. Action ari kumurwa. Urunguruke. Action. Urabona ukuntu ingegera ubuneza. Kana mbona bari kuza kuriya ntago nzi ngo abaturutse he. Ushaka kugira ngo bazanzuzugurira mu rugo rwanjye? Ya papa ntago natuma bagusuzugura. None ibyo mbona ni ibiki? Ari gutinze. Ni karibu injira. Wasundi. Ubwo nawe sundi. Wasundi. Wasundi. Fatira hasi. Action. Urabona ingegera ubuneza mu rugo iwanjye? Oya papa ntago nabaguteza pe njya mbona. Bagiye kuzanzuzugurira mu rugo rwanjye? Nukuri ntago nabaguteza. Wasundi. Komana yanjye. Ni karibu injira arafunguye. Sigutanga karibu boshe ngari mu rugo rwawe. Niko mbona muzi twabura kumuha karibu koko. Ibyo byo kutamumenya mu rugo rwanjye oya. Barafana. Uri cyo onera se. Kopora nje. Kopora wawe. Kumere fana. Aho uri se. Tumuturanye ariko. Turanye yemera gutera sare. Kubera mu byobero byawe ripande tugomba kugusuhuza. Vuga iki kugenza. Abantumye ku mukobwa wawe. Inde? Yamamara. Warize sha wowe? Ko mbona nawe wagira ngo sinzi. Narize. Agarukiye mu wakangahe? Wararangije cyangwa nawe wararicikishije? Ntabwo narangije nagarukiye mu wa gatatu. Ikikugenza hano ni iki? Bantumye kuri mukobwa wawe. Inde? Yamamara. Oya Yamamara genda umubwira ngo naze hano. Kandi Umuntu ari bwongere kohereza ndamurasa isasu ry'umutwe. Yavuze ngende mujana. Uje gushimuta? Oya. Uje gushimuta? Oya fana. Urahangaha rero sohoka igipangu. Oya fana. Ntabwo ushaka gusohoka igipangu? Ntabwo ushaka gusohoka igipangu sha? Niko. Hano ni wawe. Meze bite? Hano ni wawe. Ese mupfana iki nguri? Wanasinze sha? Oya nawe. Aho mwoga inzoga fana. Sohoka igipangu utahe. Sohokeraga. Ese go bimeze bite? Ibiki? Mubwire uwo nawe hari. Zanira imbunda. Imbunda? Ngurase? Oya. Asa mukinga. Mvuga. Aha papa sinzi ko nabifatanye dusanzwe kuba ntabwo bize. Nawubone jari wanje nzobonye bunyangundaga. Nubwo uheruka no aha bongere nawe araje. Ubigenze gute? Umva amakuru ariko ni meza. Ni meza pe. Ameze neza. Ameze neza na papa we banari kujya nyuma mufanta twanyweye. Oya. Amafanta twanyweye. Ngo ndamuzanye se. Nahaze. Cyo nari njaka nuko munzanira. Niriri inyama nza kukubwira ukuntu kamakuru gameze neza. Ndi kumubatuma ngo mumunzanire mwana ni wowe mujama wanje mwana. Umva kanje. Bageze barajya baribagirwa mwana. Bangira sha niwe nizeraga. Bangira sha waraza muza. Mwikorera. Bangira sha yanamwikorera. Wowe uze wamwiteruye wowe muzane. Cyangwa umushire no mu ngofero. Yana kugura nakandi munzanire hano. Umva muri na Messi ya mama ndarubwa. Wowe ugenda mu mutsinzi ariko nta kibazo ugenda mu mucamo. Kangutiza umufuko uzamuzane. Wowe ndabyo umufuka. Ariko rero kuba mutumye Bangira sha yanasinze. Oya gura waramuzana uradamwemeraga nk'indore. Yanasinze. Ahubwo si komeza. Ni wowe uvuze ahubwo si. Ahubwo nubundi nukujaje muri atekaniko mwanje ndamwizeye Bangira sha. Bangira sha. Nuko ikibazo aho kagiye yasinze kandi abonye ari mu basirimu. Oya aramuzana urandamuza. Aha arataramuzana. Ngenda renze mwana. Action. Kandi wa mwana ibyo uzangururira. Ibyo uzangurura nawe wamenye. Ya papa nakubwije ukuri pe uramuntu arimo. Umva nundaraje. Ni karibu injira harafunguye. Injira ariko ni karibu. Ariko urugo rw'abapfakazi ko mba numva baza bakwifasha. Yego ko nayo njye mbona bizanye. Hari ahantu nashaka kugira ngo mujye kwafunga n'ingufuri mukacire. Vuga ngo baragize. Kararisa. Kumwe n'umusirikare. Komera wa musirikare w'amapeti. Karari komera cyane rata. Kano gasirikare gatumye ndinya. Komera. Komera w'amapeti. Urukumbi. Ndanyikwambike nawe ugira amagofero abiri. Karari baje bandumye. Bonje kukorera. Sirikare kubera iki cyanga. Uragenzwa n'iki? Uragenzwa n'iki? Jewe. Jewe. Shima mapa. Hagira umusirikare. Uyu nguyu wari kugenzwa n'iki hano? Baramundumye. Uje no kunzuzugura mu Rwanda. Baramundumye. Baramundumye. Uje no kunzuzugura mu Rwanda. Uwo ninde umugutumye? Hari umugabo mujyaga aramundumye. Ariko mana yanjye. Kararisa wawe. Hari umugabo mujyaga amuriraga hari mu byatsi. Nta nubwo nasinze. Ese umuntu ukundumye wajya kumuyizana akizira. Wa undi kujyaga. Genda umubwire yize. Uyu ndamurasa. Rata ni weho we cyangwa uri umugabo. Abana banje ni ibijyo. Cyangwa uri umwana we. Abana banje ni ibijyo. Uri umwana wawe. Kikwinjiza hano ni igiki? Jewe. Umuntu arambwiye ngo aramujya. Uwo muntu ni bwoko ki? Uwo muntu ni bwoko ki? Umukire yana gufungisha nubwo uri umusirikare. Jewe. Ahanga niki cyakuze. Ako mwavura wa mukinga. Rumenyere ngo uri umusirikare. Nagutera. Ningira ukumenyera. Vanga. Vanga. Ariko hajya niho musirikare. Nangona niwe musirikare. Hajya ariko abantu bambaye zino myenda baba umubiri abasirikare. Ongera kungoraho. Oya, hano ni ku mwenda. Abasirikare b'umubiri n'abasirikare ba leta bamu. Aje kumvogerera urugo. Mfaniki. Nyina aje kumvogerera urugo. Rero shaka. Uranje ukomeje kumenyera ngo uri umusirikare. Soka ngango ubu. Soka iwacu. Soka. Genda mbwira. Ajya ngo uri umusirikare uzana pfambwa. Papa ntabwo ni ukuri kw'Imana. Abantu bose baje hano ngo baje gushaka Kararisa. Ntukire mu rugo iwanjye. Naho ubundi yarasi mubonye ukunda ari abakire. Buriya rero njyewe ngezeyo ako ngira ngo ndi mu bundi bwami ni amakaro guturuka ukicinjira mu cyaro bwawe. Nari nicaye kwireba. Kabisa. Aramuzanye singo uyu muri aramuzanye se. Zibaye amazi. Kuki nasinze? Ari urarenze. Ya? Uriyo tama. Ari umunzaniye Kararisa. Ngezo bangorera ibintu ndanayibagirwa. Ahubwo rero banda ndibutse. Isarambwiye. Papa we. Nje ndagenda muganiza. Ndamubwira ati hari umuntu witwa Yamamare. Yakunze umukobwa wawe. Uwo bakunda. Ndakundu bahura bakaganira. Arambwira ati genda umunzane ndaguhereza 5000. Oya. Barakugukunda. Barangundaga baranyishimiraga. Bari banarambuze. Bagutekeye ingoko. Mwende ndaje mbagure. Jewe kandi uko ndakaba. Naho ubundi mbagiraje baravuze ngo ngende bambe na 5. Ingoko. Wewe uraza umutahanye y'amafiriti. Uzi ibintu byiza biriyo. Ise muri sagira no igiti. Bambe igiti kiriyo. Bambe ibiryo. Bahakara. Abagana n'igiti cy'amapera. Nacyo kiri. Igiti cy'amapera. Igiti bashitaga. Kiri. Igiti bashitaga. N'imishito ziriyo. Banagushita. Bambe baragushira. Ndaje bemeze. Uraza umuzanye. Baragushita. Enda. Umva. Uzi ibintu bankoreye. Ubuhamye. Hari igihe cy'igisirikare cyane kumutereta. No kiri kugira ute? Uriya bambwiye nise nje wowe wagezeho nabi nje wagezeho mbere bambere amakuru nise. Cyangwa ubise. Ubwo rero ubwo nawe aragiye. Nagenda abonere ibyo tuboneyo. Umva rero. Tuboneyo n'ingigi bwaboneye. Umva. Kanje kurira hande nabonye hari ahantu hari igipangu. Kanje kurira ndebe ko mwore kumukorera. Oya mwarige bana mwica bakamutara muri we. Mbonye ku gipangu sawa rero muruka. Sawa. Umva. Ibaza mbonye ku gipangu cyangwa ndi kurunguruka. Action. Urabona ingegera ubu neza. Mu rugo iwanjye. Oya papa ntabwo nabaguteza pe njya mbona. Bagiye kuzanzuzugurira mu rugo rwanjye. Nukuri ntabwo nabaguteza. Uwo si uwundi. Komana yanjye. Ni karibu injira arafunguye. Si gutanga karibu boshe ngari mu rugo rwawe. Niko mbona muzi twabura kumuha karibu koko. Ibyo byo kutamumenya mu rugo rwanjye oya. Telefone. Uri cyonera se. Kopora je. Urandebera kweli. Noneho uzongera guhinguka ngaha nzahita muturitse. Papa nanjye zanyoye pe manza ari umudayimoni wateye mu bakuru. Umudayimoni bwoko ki? Ibyo byanyobeye. Anyumvira. Dore n'undi nawe araje mana yanjye. Ibyo by'ubundi ntabwo mbyumva. Uru rugo bikanze kandi urwapfakaza. Nta muntu ndi bwongere kuha karibu papa ni urabihera karibu. Ntabwo nanga karibu n'inzererezi mu rugo rwawe. Chere Kararisa. Bari bambwiye ngo nta kibazo ngo nigusanga aha bimeze bitaza ahubwo. Ukundi wanje mbabarira. Suje ubwese ngo ninze. Mbabarira pe ibibazo wanteje birahagije mbabarira. Ibihe bibazo tufite ibihe bibazo ukundi chere wawe hano iwanyu ko bose babizi. Ariko se uri kureba papa utabashije. Izwo se none yuri umukwe ahubwo se. Maze yasuzwe sebuka wawe koko. Data mukamera cyane. Nusukande bigenza gute? Nawe witwa Yamamare. Ni njyewe Yamamare nasindi umukwe. Ngende umuzingizi kandi. Nyine uri umukwe. Karari wamubwira zuri wanje ngende umukwe wanyu. Wande? Uwanyu wapande. Nego umugore wawe. Bana nyine njyewe urabizi ndi umukwe wanyu ndagiye nigeze uyu nguyu ni ngari ni sheri wanje. Ndakwaye umukobwa wanjye. Nyine turakundanaga yarangunze naje ndamukunda bino byo gukundana nyine. No tuma amashuri ayereka. Oya da amashuri sitse yambwiye yuko agiye kuyarangiza sigaje amashuri 14. Niwe umwigisha. Oya nyine urabona. Hari uburyo mwigishaga ibijanye n'amashuri. Niwe umwigisha. Nyine fande wabakorera. Ariko none se nyine urabona mwigishaga ibyo nguyu niwe bitwa Yamamare. Injiyo Yamamare. Uri no kwivuga ndasoni. None sinakwivuga ndifu cyangwa ngo ndikuvuga umutsima ahubwo nuvuga ngo uyu mukobwa niba ari mukobwa wawe ahubwo safani. Uri no kwivuga. Fande oya ndukura imyenda wanyica. Uri no kwivuga ahangaha mu rugo rwanjye. Ukuri ko twiyicaranira ahubwo fande turakundanaga na gato. Fande turakundanaga. Kundanaga nande? Na fande oba arubwo karari urukona papa wawe ni inshuti yanje. Uyu mbwa nta kibazo. Inshuti yanjye. Fande ntusoronge urarakaye. Ni inshuti yanjye. Narinzi ko ari ukuri inshuti yanjye fande ntusoronge urarakaye koko. Ntusoronge urarakaye none natuma afashe papa. Urarakaye urarakaye. Natuma kandi. Nimusubize. Ntabwo uraje. Hamagara umugore mu kanya. Nakomeje kubwira. Twakomeje. Afande urarakaye leta tumiza kandi. Yerafu. Umceceke. Eh? Nabi nyuma y'uruzo. Fande uronge urarakaye koko konje nzi ko tubaye inshuti ko nari nzakokereza n'ibirayi ko duhinze ibirayi mu rugo. Hari amasezerano njye nawe dufitanye. Nyine urabizi wowe uyu nguyu umukobwa wawe nzamugira umukwe nzababera umukwe mwiza. Madamu. Njye ni umwana mwiza. Enda hano mubwire. Njye ni umwana mwiza. Kumpamagara igitaraganya se nasize uganira n'umukobwa wawe bimeze bite? Nzanira rya tako ry'inkoko. Tako ry'inkoko? Ndarizanye. Kwa yahise yizana. Action. Uzije ariko tu. Uranyosha kumana. Ngo sherenda gaso. Afande twakomeje. Komeza. None se afande kuduje tubaye inshuti uronge urarakaye koko. Hari amasezerano mfitanye nawe? Nda amasezerano ariko nyine urabizi. Nyine byari amasezerano mfitanye nawe. Afande wamvunye. Hari amasezerano mfitanye nawe. Afande wananyica. Madamu. Madamu. Sheri. Karame. Enda hano. Ibisi kandi ni ibi. Ko nasizuganira n'umukobwa wawe se kandi byagenze ute? Wowe ntabwo uzitabaye. Nzanira rya tako ry'inkoko. Tako ry'inkoko? Umukobwa we ni sheri wanje. Nani we mukomera rata. Yo wanzuzuguje barabagira. Ngendo nakwanga. Sheri nari. Uyu ni uteje umukobwa wacu umutwe. Ni wawe. Baguturitse. Nagakintu kaka. Sikaka nduzo sibajiraga muzafura bari guteka. Nuri kohereza abantu ngo banyite imbwa. Aka ngaka nda kibazo nda. Fande nda nakwita imbwa. Nuri kunyereza abantu ngo banyite imbwa. Fande ngamba barera. Ngamba nagaki. Nuri kunyereza abantu ngo banyite imbwa. Nakandi kaka nikicanaga. Ni kaka nikicanaga. Ngume n'umutwe. Bana babarira koko. Niko. Ayiwe ayiwe. Ngume n'umutwe. Kararisa sheri wacu wansabira imbabazi we. Ibyo avuga ni amakosa. Apewe. Ntabwo ari ibyo ari kumbeshyera. Mbere kwa afande uranyihakanye. Niko. Kumbeshyera. Wowe ntabwo utaha. Bana bambabarira koko. Urifata ukaza ukanesha umutwe mu rugo. Ntabwo nzatongera. Hana urahaza ngaho ari iwawe. Umva uri Imana uri ushoboye byose ndawakumenyera. N'ubu ndi hejuru yawe nako ndi hasi yawe. Wowe ndakwica ntabwo nshinga. Ndakwemeraga uri inyana y'imbwa oya nako uri umugabo. Uri umugabo uri umugabo. Bana bakobara. Yewe garuka hano. Bana.